Rwanda we, Rwanda. Kera kose uru Rwanda uko turutuye rwari indatwa rukaba inyange, rwari inyanja itemba ituze, ndavuga rugari rwacu rwa Gasabo, aho Imana y'u Rwanda igira ingoro iteka, urw'imisozi igihumbi ijoro rizira icyanze. Rwari imbonera ndogo wangabiye, amahoro meza rutemba inkike, inkiko zose ari ubuhoro. Umuseke ugahinda ijoro rikijuka, ubunyoni bukajujura bugisesa. Impinga yose bwakeye, abatabakuru ari uko. Mbese mwabonye Imana yugurura, maze iyo neza igatamba hose, bahumuza inka zikagana urwuri, ishyari ryose aho ku murenge. Imisango ntiyasibaga ngo bitinde, twarasaga tugasangira nta wijana, ubwo sinigasabirwa sangwa, ibitaramo n'imunsi bikaba isangwe, byiza kandi bigabituze. Maze ubwo intore zigasizana, zikazimiza ariko zivuna sambwe, bimwe byahogoje benshi. Ndabuke wa muco wacu karande, ka kanigi k'amasaro ahebuje, kahuruje amahanga imihana yose, kaduhishemo ishongore ndetse n'isheja, turiyereka twitwa inyange, inyamibwa ziratwa ingendo. Iyo ntango yacu ifata intera, imyaka irikiranye uko tubitunze, iryo shya ariko risuma risanga ishyerezo, haduka umwe birabukwa, aza ahindana umuvundo, arabukebuka bwa bumwe twuje, yebega Rwanda, Rwanda we. Ati nabera nava i Burayi, ko nigenje se bahu. Ndabona rubanda rw'ino ruhimbye ukundi, si ubumwe barusha byose, ndaseserera he ngo mbatware. Ntiyatinda ahuta guhimba ye matwara, arangurura yeruye ati rubanda rw'ino uko mubiruzi, ntimusa ntimunahwanye. Dorere atuhinga nyiribumba ndetse n'uworora ntimuhwanye, byemezwa iteka agatwa agahutu n'agatutsi, bishyirwaho ubwo ngubwo birerurwa, bigirwa iteka turabitora, ntihagira n'ubiteshukaho ibango. Karabaye se bahe banjye, kibaye icyagane se rubanda, abavukana batangiye umwiryane, gahuta afurekanya umunyamwinshi, urwikekwe ruhabya urwego, maze urwango rwinshi rurasahaha. Ayo mahame turayatozwa, 59 biracika, barameneshwa abana b'u Rwanda, bararuteshwa urwabo barabuyera, 94 biracika biradogera. Ba batware gito bino baregerana bajya inama, bata ubwoko tutsi ni ugutsemba, mukamyora mudasize n'iyonka, bahuta kubitangariza rubanda, ya migeri igira ibisama yasamaye. Itangazamakuru irabimisha, biremerwa cyane muri rubanda, yewega Rwanda. Abarutwaye barutaye mu gisimu, abarukunda barusura n'abarusabira bararwitarura, ishyano rirasizora. Rwanda, mata y'itumba risa ukundi yogahera, yadendeje amaraso. Iragwa imvura y'indohashyano y'amaraso y'abana b'u Rwanda. Iratemba imivu iravurunga, maze u Rwanda rusigara rwandara. Rwanda we, ntiwibarutse ibigwari, oh, tuzaguhoza. Ijoro ry'umutambya riteye, ikizima ari cyose mu matongo, igihu kijunditse ikijibwe, igihunyira mu buturo gituje, ibijera amanywa y'ihangu birerura birajerenga, ijambo nteri kanjabuka, ijabo ryo kisi ko ijoro riba riraye. Agahinda imitima irakazi, intimba ni nyinshi se mama. Imfubyi n'abapfakazi yisura isize imusozi, basigarije abari ntaryo, imitima ishengurwa n'intimba ndende. Yewega Rwanda rwa Gasabo. Ndagira ngo wibuke rya joro n'umunsi, impande zose ari imiborogo, icyotsi gicucunyuka n'urwamu rw'izo nkoramahano zasizoye, ibiganza bijejeta amaraso, umutima ujunditse inabi, amaso atemba amarira inyanja, ijoro n'umunsi bitifuzwa. Birinopfora n'ibisiga ku gasozi, n'imisega irijuta ishima rusine, imiharuro ishokonkora urwiri, imibyuko y'irya yo kabyara ntiyinuba kugeza baje. Abo se ni bande? Ni za nkotanyi z'amarere zazanye ihumure ku manywa y'ihangu. Zirigaba zidatinya, ziramena igitero ziratanya, ziravuna ijoro n'umunsi, icumu ry'izo ntore ni Rwagitinywa, zirugarura rurindimutse, turiruhutsa. Zigaba impundu zivuga u Rwanda urwunge, imbyeyi zivumera zisanga izazo, ingoma y'ituze ishinga iteka, rubanda ruremera ruratwarwa, inkoramahanda ari nako zibiryozwa, izanze zirabuyera zihoroba imibyuko, amashyamba zibamo ubuturo, zibaye impehe zibaye inturo. Izo ntwari neza yazo irakaririmbwa, ko zahaye u Rwanda ijabo nanone, kandi shenge n'ubu intambwe ziranihurana. Urwa Gasabo rwahindutse icyatwa, ruraririmbwa no mu ngeri z'amahanga. Ibigwi byacu byarasakaye ibuhezankiko, niryo shema twishongora nk'Abanyarwanda, ko twaganje icyagane tukitwa icyitegererezo. Munyarwanda wacitse ku icumu ry'ayo mahano, nawe warubonye irya minsi, akandara ishyano twabonye i Rwanda, igihugu cyiza cyabaye igihuku, wankundira tukarugaragira rukagana insinzi, amahoro meza tukayashoza, akongera agasaba ubutabihwema, maze ubwo ishema rikazimagiza insika, n'amahanga agahuruzwa n'iyo nganji, bakemera kuyavumba, iyo ntwaro maze ubwo igahabwa intera, tukishongora tuti aho urwa Gasabo rusubiranye isura mvanda. Rwanda we, ntiwibarutse ibigwari, oh, tuzaguhoza.